Dusenge. Urera, urera, Imana ishobora byose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urukundo rwawe ntirurondoreka, urukundo dukunda nirwo rutuma tudashiraho. Mwami, turagushimiye ko wadukunze, turagushimiye ko ukidukunda. Reka buri mwana wawe wese uri kumva aya magambo aha agaciro urukundo wadukunze rwatumye utanga umwana wa Yesu Kristo w'ikinege akaza kuba incungu y'ibyaha byacu. Reka buri wese aha agaciro igitambo cya Yesu Kristo. Reka buri wese azibukira ibyaha. Reka buri wese afata ingamba zo kureka ibyaha. Kandi Mwami, ubwo tugiye kwiga Zaburi ya 3, ubane natwe, udusobanurire. Kandi ndifuza ko Mwami Imana binyuze ku ijambo ryawe, imitima iremerewe, imitima ifite intimba, imitima ifite kwiheba, imitima iri mu kaga wayiruhura, wayihembura, bityo ubwo ugiye kwimika twese tuzagusanganire twishimye. Ni mu izina rya Yesu nsabye nizeye, amen. Zaburi ya 3. Zaburi ya Dawidi yahimbye ubwo yahungaga Abusalomu umwana we. Uwiteka, erega abanzi banjye baragwiriye, abangomeye ni benshi. Benshi baramvuga bati nta gakiza afite ku Mana. Ariko wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye. Ni wowe ushyira hejuru umutwe wanjye, ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, nawe akansubiza ari ku musozi we wera. Nararyamaga ngasinzira, ngakangwa kuko Uwiteka ari we ujya undamira. Sinzatinya abantu, inzovu nyinshi bangoteye impande zose kugira ngo bantere. Uwiteka haguruka, Mana yanjye nkiza, kuko wakubise abanzi banjye bose ku gasenda bageni, waciye amenyo y'abanyabyaha. Agakiza kabonerwamo Uwiteka, umugisha atanga ube ku bantu bawe. Haleluya, amen. Dusenge. Urera, Imana ishobora byose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uwiteka, tubonye neza ko uri Imana ishobora byose, uri Imana ibonerwamo agakiza. Reka njyewe n'undi wese uri kumva aya magambo ugiye kukwiringira. Ibibazo twaba dufite byose, ibyari biduhangayikishije byose, tubiture kuri wowe, kuko uri Imana yacu y'inyarukundo. Indirimbo yatubwiye ko urukundo rwawe rutagira akagero. Mwami, uradukunda, uduhe kwizera urukundo rwawe, uduhe guha agaciro urukundo dukunda, kandi uduhe kurusakaza mu bandi, mu izina rya Yesu, amen.